Miriwe neza mwese, amahoro niyo mbifuriza no kugira ubuzima bwiza. Uyu munsi reka mbabwire kuri Dyna Farm. Ni kampani ifasha abantu kwivura, kwirinda no kubungabunga ubuzima ikoresheje inyunganira mirire. Iyi ni kampani mpuzamahanga no mu Rwanda irahari. Igira inyunganira mirire zitandukanye zirimo izibasha gusukura umubiri, zikavana imyanda n'uburozi mu mubiri. Igira kandi zongera ubudahangarwa zigatunga umubiri. Igira inyunganira mirire zifasha mu buzima bw'imitekerereze, imagarike n'imyororokere. Igira kandi zirinda gusaza imvura gihe, izongera ibiro n'izigabanya ibiro, izifasha kwiyitaho no kugabanya ububabare mu ngingo no mu mugongo n'ahandi. Dyna Farm igira ifumbire nziza itanga umusaruro mu bihingwa n'izindi nyinshi ntarondora. Niba ufite ibibazo bitandukanye by'ubuzima ukaba warivuje bikanga, ntuzuyaze gukoresha inyunganira mirire za Dyna Farm, kuko zirizewe kandi zirakora. Amakuru meza kandi nuko kuri ubu hari akazi kuri buri muntu wese ushaka gukorana na Dyna Farm. Ushaka akazi wese cyangwa ufite akazi ariko akaba akeneye ahandi yakuru umushahara, ntuzuyaze. Unyandikire kuri 0788459522. Iyi nimero iri no muri description urayibona. Reka aka kanya dukurikire umwe mu buhamya bw'abakoresheje inyunganira mirire za Dyna Farm zikabahindurira ubuzima, ubu bakaba bitwa ababyeyi. Iyi ni Hot 250 TV, nge nitwa Isabelle Dusengimana. Yemwe we, genda ho turatsinze. 250 nukuri ndabemeye. Dyna Farm number 1. Kamugara umwana wanjye hano. Mu by'ukuri hano hari nazikoresheje nkoresha amahani 5.
Fatima ebyiri iyo kora mu Rwanda ntabwo nihangana ubwo nahise gufata nzanibuka cyane kuri kampani bya hatanu nzabwira nita uzi ibintu byabaye unyibigize kandi ntabwo rero Why is this? Buri ikintu uzi neza nzima hano nifatima ikindi ibigaragara izo nizo food supplement zicyari mu gihugu hejuru cyane ubwo nahise mvuga nti rero nitubiza abagiye gusa nta bintu rwose nkwaka isenge nuko zabiye ku mutwe reka byore ariko mbonye bifashisha umudamu wese nzi ko afite ikibazo cyo kutabyara ubonze ko afite ikibazo nk'icyane abakorwaga kwa muganga bose nikava kusanga uhamya kandi rero uko ngo ufite abagore bane batwite bano bantu batewe rwose ari bavuga ngo umwe wagira ngo ni ibyanjye kuko nabwiraga ngo birakora nuko nabo bagahita ngo iyo miti yanyu irakora nkahita ngo nifu dusakwibe cyangwa se ntabwo dusakwibe ti ntabwo ari mu gaciro imiti yacu irakora yaramfashije hari umuntu yafashije natangira nyine nkabijya mu isi nkabirongura cyane mu by'ukuri rero reka mbabwire dayimafamu yaramfashije ku rwego rw'ihejuru impamvu amafaranga nari nyafite ariko ntacyo amariye mbabwize ukuri shaka ubu ngubu ndi muzima ku rwego rw'ihejuru nkoresha kontorore ku buryo njye nta burwayi bwo kubugira habe ubu ngubu ikindi nakundiye dayimafamu ni ukuri ndarishye navuga ati reka njye narakoze sibwo mu gihe ndakoze ubu ntacyo byibura n'ibiyiko bitanu nabaga n'umuhungu nabwije mu gacya kandi nkora cyane nakoraga cyane cyangwa kugira ngo nakoze cyane nabaga ndi mu bitaro kwa nyir'iruhande ngiye kuri serumu nari ntunzwe na serumu kugira ngo zijye zifasha zimwe n'umuhungu agaruke ubuyanja ubwo rero mu by'ukuri harakabaho n'amahara nari kumwe n'ingano miliyari igihe umuntu azifata nyuma y'iminsi nk'ibiri zikamunanira agacika intege rimwe na rimwe umutwe ukamurya cyangwa se akaba yagira izindi malezi runaka agenda agira ariko ibyo ngibyo nta n'ubwo ari side effect kuko inyungane nayo ntabwo zigira side effect ni healing crisis ni ukuvuga ngo tuba turabwira umubiri ngo ukora ibyo wakabaye urakora umubiri nawe ugomba kutwereka ko ibintu tuvuze hari ahantu zirimo biragenda n'uwo korofire kumva usuzumireye ntabwo mbabwira umunsi wa mbere nawe korofire nagiye mu bitaro banyinjije mu bitaro muri iri shampu ese yashaka bambaye kuri resebusiyo ya dayinafamu ndetse n'umubyibuho kuko niwe muntu wanjyanye banshyira muri iri shampu kuko narababaraga ndababaye ahantu hose ndazungerera n'umuntu wambaye mutaye ubwenge muri kubyumva kubera umubiri wakiriye cya kindi mubwiye wowe umaze imyaka cumi n'itandatu utaroza umubiri wawe uyu munsi ntiwoza n'ubwo cyo utari busubireze muri kubyumva impamvu mubwira gukora followers niba uhana umuntunganya mirire ukeneye kumubaza ese umubashe kuzifata neza urabyibuka uwo mwari ingenzi eshanu umwari product eshanu izo zose ashobora kugira ukuntu yazifata ariko ejo mu gitondo n'umwari mbese urabyibuka ukuntu ukoresha ibyo namuhaye aza kubwira ati sha naraye mbiri ibyuye ndumva neza wongere n'utari mubaza ntabwo azongera kuzima azagenda avuga ibintu byawe ntabwo bigira bite ntabwo bikora so follow-up ni nziza kubera ko bituma umubwegera umuhereza umuntu ngenderwaho akamenya uko abifata akamenya ngo iyi mpinduka yabayeho arongera ibi agabanya ibi aratinyuka gukomeza kubifata si byo so follow-up ni ikintu cy'ingenzi cyane buri muntu wese wicaye aha ngaha uzi ko akeneye gufasha abantu ugendera n'ingano ya mirire yige gukurikirana umuntu yahaye ibyo bintu yo
n'ubundi agenda n'ikindi kizamuka ikasanga ikora. So iki ni kimwe mu bintu byoroshye ko wagendana tukirirwa mu kazi kenshi ushobora kunywa kofi, ushobora guhura n'undi mugenzi wawe ufite ikibazo ukaba wamufasha. Use the product. Igihe cyose tutarakoresha product, we are not successful. Abashyitsi benshi cyane kuri manager nabo rero bari kugenda. Oh yes. Wow. Umuvugo nganje nganjemo dayina famu waharaniye kera kurengera ubuzima bwa muntu ukora inyunganira mirire n'inyongera musaruro by'umwihariko byose n'umwimerere inyunganira mirire mu bice byose inyongera musaruro amabara yombi icyatsi yewe ndetse n'umutuku dayina famu ugenda intambara. Dayina famu ubuzima bwanjye, dayina famu ubuzima bwawe. Dufite inyunganira mirire mu bice byose, izisukura zikarugora, korofila zihagarariye zose, izigaburira umubiri yewe, sipirina n'indyo yuzuye, zongera umubiri udahangarwa, dayina tonike na puloriki, imitekerereze impagarike n'imyororokere, jimari na maharani. Dayina famu ni yo namba wani. Izongera ibiro nazo zirahari, sipirina na rwatsi milike, izibigabanya nazo nuko, dayina sipingi na nani purasi, izigabanya uburibwe yewe, dayina arayeti na natumeri, iz'ubwiza nazo sinakubwira, feminine washi, gomati sopu, yewe na tupesi. Iby'ukuri izo ntama zimwe tudafite, yewe n'inyongera musaruro, hari icyatsi ndetse n'umutuku, imwe ku mababi ndi ku rurabo, ibigega tukeza tugahunika. Dayina famu ugenda uri namba wani. Difference tubona iraryoshye byagera kuri bonus bikaba akarusho aho umwenda miliyoni kuzamura iyo utaguhembwa idolari rimwe ariko ibyo bigaterwa n'ibyo wakoze muri pesi. Ibaze nawe igihe twahereye kuduhaha kuri butike iyo uhaza ko hari icyo baguhemba buri kwezi bijyanye n'iyi bizinesi yacu dukora none nibyo urabizi bimwongere mutibuke kuvugire muti Dayina famu kampani yacu, ese mugereranye n'iki? Utu dukampani turi hanze aha dukora bigatatu tugafunga, yewe nta n'igicuruzwa gifatika tugira, abandi bahindura amazina buri munsi, ese ko munsi urwanda rwacu wabeshya imyaka ingahe? Ibaze kampani yacu dayina famu tumaze imyaka 15 yose, ubu hamwe tuba bufite gufatika, niba mugira ngo ndabeshya, ni ukuri musibareze n'abandi. Umuryango mwiza reka kugereranye n'uyu muyobozi w'u Rwanda waciye nyakatsi burundu mu gihugu cyacu umuturage wese akibona mu ibati none nawe dayina famu utumye bamwe biyubakiriza aho yewe wandi natwe dufite ibibanza kimwe n'abatuyeyuko dayina famu umugongo uduhetse mu minsi mike amamodoka arakuze ubuhuha dore ko bamwe aho kuziparika bamaze kuboneka dore rero no kuri simbabeshya imirongo yo muri gare ndetse na shira umutaka tugiye kubyibagirwa tere no kuzongera kugera ku kazi akavumbi katurenze kubera dayina famu. Abatabizi babimenyera aha n'abatabizi babyumve none njye ndashima dayina famu kuri mubyeyi muri ababyeyi bose. Umubyeyi wanjye dayina famu mubyeyi mwiza ko wateje imbere inkunga nyinshi abana banjye barya neza abana banjye biga neza abana banjye barasa neza yewe nanjye ubwo ndi kudasa neza cyane
Gracias.